bavandimwe nkunda Yezu Kristo akuzwe, murakaza neza kuri iki cyumweru cya kane cy'igisibo. Nk'uko mubibona turazamuka twihuta twerekeza kuri Pasika ya Nyagasani. Iki cyumweru cya kane ni cyumweru bita icyumweru Domenica Letare, icyumweru cy'ibyishimo. Murabibona baza kubasha kujya mu misa, ndizera ko baza kuba benshi, baraza kubona iri bara rya roza rigenda rigaragara cyane mu makiliziya yose ndetse n'aho abantu b'abakristu gatolika basengera. Kuri iki cyumweru rero kiliziya umubyeyi wacu iradusaba kudohora gato mu kwigomwa kwacu ko mu gisibo. Ivanjiri uyu munsi rero iratwereka Yezu aho aganira n'umusaza Nikodemu, amubwira ati nk'uko Musa yamanitse inzoka mu butayu, ni nako umwana w'Imana azamanikwa kugira ngo umwemera wese abashe kugira ubugingo bw'iteka. Hano rero baratwereka ibyiza by'umusaraba. Yezu yaducunguje umusaraba we, Yezu yaturokoresheje umusaraba we. Hari abashobora kubabwira Yezu utanga amafaranga, Yezu utanga ubukire, Yezu utanga ibiki byose arabitanga, ariko icya mbere ubukungu bwa mbere yaduhaye buturuka ku musaraba we. Turangamira umusaraba rero, kandi twibuke yuko uwo musaraba nyine ari isoko yo gucungurwa kwacu. Icyo nicyo cya mbere twigira mu ivanjiri y'uyu munsi. Umusaraba ni isoko yo gucungurwa kwacu, kandi umuntu wese urangamira umusaraba ashobora gusogongera hano ku isi ubuzima bw'iteka tuzabona ku buryo bwuzuye igihe tuzaba twamaze kugera nyine mu bwami bw'Imana. Icya kabiri ni uko Imana nta muntu n'umwe ishaka gucira urubanza, ngo Imana ubwayo yakunze isi cyane kugeza aho yohereje umwana wayo w'ikinege kugira ngo arokore isi, atari kugira ngo ayicire urubanza. Dukunzwe cyane n'Imana. Aho uri hose wumve ko ukunzwe cyane n'Imana, kandi Imana irashaka kukurokora, irashaka kugukiza byinshi bikugarije. Dukunzwe n'Imana, kandi Imana ubwayo niyo iturokora muri Yezu Kristo. Ariko rero hari n'icya gatatu kitubwira ngo hari urubanza, ngo urumuri rwaje mu isi, ariko abantu bikundiye umwijima kurusha urumuri. Uyu munsi rero Yezu araduhamagarira gukora amahitamo, kandi amahitamo meza. Aratubwira ngo muhitemo hagati y'umwijima n'urumuri. Muvandimwe rero, jyewe uyu munsi nafashe icyemezo cyo guhitamo urumuri. Wese wahisemo iki? Tureke rero twese dufatanye kugira ngo duhitemo urumuri, kuko niduhitamo urumuri ibikorwa byacu tuzava mu bikorwa by'umwijima, hanyuma dutangire ibikorwa by'urumuri bimurikira bose, kandi bituma abantu bose bahinduka nyine abavandimwe muri Yezu Kristo udukunda, uducungura, kandi utumurikira. Dukomeze rero tugendane twibuka yuko Yezu Kristo yaducunguje umusaraba we, twibuka yuko Imana idukunda ikanaturokora muri Yezu Kristo, kandi ko guhitamo urumuri ari iby'agaciro kuri buri mukristo wese. Mugende rero murebe ivanjiri uyu munsi uko yanditswe na Yohani ku mutwe wa 3 kuva ku murongo wa 14 kugeza ku wa 21. Twese tuzirikane iyo vanjiri, kandi nyine tugendane nk'abakristo dukundana nk'uko Yezu Kristo yabitwigishije. Ushobora byose nabaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Icyumweru cyiza kandi n'igisibo cyiza kuri twese.